ni intambara kuri ubu ngubu ikomeje hagati y'inyeshyamba za M23 n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FRDC ndetse iyi ni intambara inyeshyamba za M23 zikomeje gukubitamo inshuro igisirikare cya FRDC ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo ikindi kandi iyi M23 igeze byibura mu birometero 7 ugana mu mugi rwagati wa Goma ariko ikigaragara nuko M23 ikomeje kwirengagiza gufata uyu mugi wa Goma ahubwo ikabirimo guhitamo kwerekeza mu bindi bice birimo na Masisi wakibaza impamvu rero nibyo tugiye gukomeza tugarukaho gusa igihari nuko M23 noneho ishaka kwigarurira Kivu y'Amajyaruguru yose byaba na ngombwa ikaba yanatangiza ibitero kuri Kivu y'Amajyepfo nanone kandi ikaba iri kwirinda kuba yarasa ibisasu mu rugwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ari wo Goma mu rwego rwo kwirinda ko hafa abantu benshi muri uriya mugi byose bikagerekwa kuri uyu mutwe tugiye kwa turebera hamwe nyinshi mu mpamvu ziri kwibazwaho na benshi kukuba rero M23 iri kwirinda kuba yafata uyu mugi wa Goma isa nkaho yamaze kugeramo uyu ni umutwe wa M23 ukomeje kwirengagiza gufata umugi wa Goma nkana ahubwo bikaba bivugwa ko ushobora gukomereza mu bindi bice bigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru harimo na teritwari ya Masisi ni mu gihe bikomeje kugaragara ko abarwanyi ba M23 bafite ubushobozi bwo gutsinda uwo bahanganye FRDC ndetse bakaba bari no mu birometero noneho 7 gusa uvuye mu mugi wa Goma umutwe wa M23 wo ukomeje kugaragaza ko udashishikajwe no gufata uyu mugi nkuko benshi babyiteze nubwo bimeze gutya ariko ubu M23 ntikiri kurwanira muri teritwari ya Rucuru gusa nkuko byatangiye icyo gihe byatangirwanira muri teritwari imwe ubu noneho iri kurwanira no mu zindi zitandukanye kuko urugamba rwamaze gufata indi ntera ndetse M23 nayo imaze kwibikaho intwaro nyinshi yagiye yambura igisirikare cya FRDC ntabwo rero bikimeze nka mbere ubwo barwaniraga muri teritwari ya Rucuru nkuko byahoze kuva yakongera kubura intwaro guhera mu mwaka ushize 2021 kugeza mu kwakira 2022 ubwo FRDC ifatanyije na FDLR n'indi mitwe ya Mayimayi itandukanye bayigabagaho ibitero bagamije kuyambura bunagana n'utundi duce yari yaramaze kwigarurira muri Kamena 2022 hejuru ya Rucuru ubu M23 yatangiye kwagura imirwano mu tundi duce aho ubu noneho iri kubarizwa muri teritwari ya Nyiragongo ndetse ikaba yaramaze kwigarurira agace ka Kibumba na Buhumba amakuru yo kwizerwa agera ku gitangazamakuru Rwanda Tribune akavuga ko muri iyi minsi amaso y'abayobozi bakuru ba M23 atarangamiye kuri uyu mugi wa Goma ahubwo ngo bari kwerekeza muri teritwari ya Masisi n'ibindi bice bigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru ibi kandi bisa n'ibyatangiye kuko kwa 16 Gushyingo 2022 abarwanyi b'umutwe wa M23 binjiye muri Masisi ni nyuma y'imirwano ikomeye cyane yabahanganishije n'ingabo za FRDC zifatanyije n'abarwanyi ba FDLR mu duce twa Kirorirwe ndetse na Saki ni muri iyi mirwano abarwanyi ba M23 babashije kwigarurira agace ka Kirorirwe kari muri teritwari ya Masisi ndetse no muri Sake haberaho imirwano ikomeye cyane aho bari bahanganye n'inyeshyamba za FDLR zarimo zigerageza kuharinda kuko abasirikare ba FRDC bo bari basanzwe baharinda bari bamaze gukuramo akabo karenge bakijijwe n'amaguru andi makuru dukesha imboni yacu iri muri teritwari ya Rucuru akavuga ko ngo mu gihe ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bukomeje kwanga ibiganiro umutwe wa M23 wo usanga atari ngombwa gufata umugi wa Goma kugira ngo ushyire igitutu kuri ubu butegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ahubwo ko ushobora gukomereza mu bindi bice by'icyaro kandi by'ingenzi cyane kuri Kivu y'Amajyaruguru mu rwego rwo kwanga gushoza intambara ahatuye abantu benshi kuko bishobora gutuma abayigwamo n'abahunga byose bigerekwa ku nyeshyamba za M23 aya makuru akomeza avuga ko abayobozi ba M23 basanze ko nubwo umugi wa Goma wasigara udafashwe ahubwo bakagotera hamwe
abasirikare ba FDR ndetse na FRDC nubwo ngo byabasunikira guhunga uyu mugi hatabayeho kurasana ubundi bakinjira muri uyu mugi bitabagoye. Ikindi kandi bakabona ko mu gihe ibindi bice bigize na Kivu y'Amajyaruguru birimo Rucuru, Masisi, Nyiragongo n'ahandi byajya mu maboko yabo ngo bishobora gutuma ubutegetsi bw'iki gihugu bwemera ibiganiro, intambara ikaba yahagarara mu rwego rwo kwirinda ko M23 yafata Kivu y'Amajyaruguru yose ndetse ikaba yanatangira kugaba ibitero muri Kivu y'Amajyepfo. Ngayo nguko rero ngiyo impamvu M23 ikomeje kwigengesera ku gufata umujyi wa Goma, iririnda ko habaho ibibazo byo gupfa kw'abaturage benshi no guhunga byose bikagerekwa kuri uyu mutwe. Ahubwo wo uyu mutwe wa M23 ukaba ufite gahunda yo kugotera abasirikare ba FARDC na FDLR muri uyu mujyi bakaba bawivanamo hatabayeho kurasana mu baturage. Taho leta ya Kongo imaze gutangaza ingingo zisabwa kugira ngo leta yemere kuganira n'uwo mutwe wa M23. Mu ngingo minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Kongo aherutse gutangaza Christophe Rutundura avuga ko harimo avuga ko ngo harimo no kurekura uduce twose M23 yafashe igahagarika icyo leta yise bikorwa by'ibyaha abaturage bahunze bagasubira mu byabo no guhagarika ubufasha bwose ku mitwe yitwaje intwaro. Uyu munsi twashakishije ubuyobozi bwa M23 maze mvugana na munyarugerero Karemera Canisius akaba yuri umunyobozi wungirije umuvugizi wa M23 mu rwego rwa politiki natangiye mubaza niba bemera gusubira inyuma. Dusubira inyuma kabuki, dusubira inyuma tujya hehe, usubira inyuma kwa rutagire yataha ugira hataha subira inyuma. Twe turi iwacu turi kuri gakondo yacu kuri kavukire, aho twavukijwe tukaba tuhari tuhafite, dusubira inyuma tujye hehe iw'abandi. None ubwo ni ukuvuga ngo muri mufite leta rero mu yindi leta? Nta leta dufite mu yindi leta, ahubwo turi ku gataka kacu, kandi mu byo duharanira ni ukugira ngo tubeho, twebwe tubeho n'abo duharanira babeho, nitumara kubaho ibindi bizakurikiraho. Ikindi bavuga leta ivuga iravuga ko mugomba no guhagarika icyo bavuga ko ari ubwicanyi mukora, icyo murakivuga wiki? Iyo bavuga ngo tukadukora ubwicanyi ahubwo abajijwe ubwo bakora bakora ubwicanyi, ndetse binagaragara mu ruhando mpuzamahanga aho bafata abaturage b'abanyekongo bakabatwika ku manywa y'ihangu bakabarya. Ibyo bintu mufite ibimenyetso bwana kanizi yose? Ibimenyetso byinshi cyane rwose, kandi abo bose n'abatutsi barya. Ni ukuvuga ngo agatotezo k'umuntu uvuga ikinyarwanda guhera mu Minembwe ukamanuka za Karehe, Masisi, Rucuru n'ahandi, ariko bidasize ko n'abandi bavandimwe bacu nabo bagizwa nabi, ariko iyo bigeze kuri icyo kintu cyo gutwika umuntu urumva atari ishyano. None ni ukuvuga ngo rero ayo mabwiriza ane leta ya Kongo ibaha mwebwe muratera utwatsi nta na rimwe muzakurikiza? Nta na rimwe rwose tuzakurikiza, nibemere dushyikirane ku neza. Mbese ariko bwana munyamakuru, iyo bavuga muri dusubira inyuma ngo tujye kunegosiya turi inyuma y'igihugu, mbese nabo babanje bakajya murangora tukanegosiya abaturi hanze twese, noneho niba bashaka ko tujya hanze nabo nibajya murangora tunegosiye igihugu kiri vide. None se yicaye ku ntebe y'inteko ya Kinshasa ati mwumvire abantu ngo basubire inyuma? None ni ukuvuga ngo mwebwe rero mwiteguye gukomeza imirwano n'ingabo za leta rero yaho ngaho muri mu duce mwafashe mugafata n'utundi? Niba twemera amabwiriza y'abakuru b'ibihugu bateranye bakavuga bati amahoro mu burasirazuba bwa Kongo birasaba imishyikirano kwicara bagashyirana bakaganira, ibirenze ibyo ngibyo se iyo bashyiraho kukwempoza ngo ntidusubire inyuma, turasubira inyuma ngo tujye hehe bakwemere tugashyikirana ko twe twanabyemeye? Nta nubwo gukomeza imirwano ariko dukomeza imirwano, ahubwo ufite kuko badushotoye tubambara naho bari. Bwana Canisius, ko hari ahantu mwamaze gufata nk'aho ngaho mufashe habayeho gute? Hategekwa nandi? Nimwe muhategeka? Nimwe musoresha? Bigenza gute? Ntegamba twinyumve, ngiye kuguha urugero rworoshye kandi rukomeye cyane, abantu batumva nawe nushaka kubyumve ubyumvishe n'abandi, ndetse n'abanyumva nabo babitegera amatwi neza mu buryo bunonosoye. Ejo bundi twafashe tujya gufata Rucuru, baratwendereje badutera mu birindiro byacu, biba ngombwa ko tubivuna tubakura naho bari bari, harimo Rucuru na Kiwanja kugeza Amarenga, ndetse ubu ngubu twaraharenze kure tugeze Rwindi hafi. Aho ngaho tujya kwafata hari imodoka zisaga 200, zari imodoka 214 zara aho ngaho, urumva abashoferi bari batwaye imodoka 214 n'abari bazirimo bose twarabatunze panda seti juru minsi irindwi kuko tubaherekeza umutekano maze kuboneka, duherekeza izo modoka zose zari zitwaye ibiribwa n'ibindi bintu bitandukanye turigeza mu mujyi wa Goma, tubitwageza muri eneo zo leta ikontorora. Ubwo uramwumvisha ko abo bantu uvuga ngo turi kumwe nabo, ubwo se izo modoka ntabwo twazishoresheje, nta nicyo twabatse, ahubwo twagarutseho no kubatunga muri Yose juru bari bafite muri Rucuru. Ni ukuvuga ngo ubungubu mumaze gufata ahandi hangana iki? Yewe ni hanini cyane, Rucuru yose turayifite anantirete hafi, harabura gato cyane, na gace gato kabura kuri Rucuru. Nyiragongo nayo tuyifite hafi 80%.
ubwo aho hose ntago mwiteguye kurekura nakantu na gatoyi yewe we uretse kurekura nakantu kamwe no kubivuga aho ni cyaca cyakiririmo none ingabo za karere ko zaje muri ako karere kandi ko zivuga ko zizarwanya imitwe yose yitwaje intwaro muzabigenda gute mwiteguye kurwana nazo sorry ndibwira ko izo ngabo zavuye muri East African Community zaje zizanya amahoro cyane ko na president Uhuru Kenyatta yaje Kinshasa asaba amahoro asaba ko haba imishyikirano nico gitegerejwe bivuga ngo rero nizo ngabo turibwira ko n'umundi zaje zizanya amahoro ibirenze amahoro rero ntukabimbaze none hari ikiganiro mwamwitegura kugirana na Uhuru Kenyatta ko ari muri Congo igihe cyose rwose baduhamagara turi tayari kwitaba tukaganira ntabwo turi binani ariko ntabwo bari bahama ntabwo bari babahamagara rwose ntibaraduhamagara ariko naduhamagara tutegeye kwitaba.